ariko sinzi ndumva natekerezaga ko nawe nabikwigishije ariko iyo bavuze soil erosion soil muri make ni iki definition irabivuga ntabwo tubirwe tubitinda upper layer of the earth crust in which plant grow wowe ko ari agace ko hejuru y'isi ko hejuru ku isi agace ko hejuru ku isi aho ibihingwa bimera aho ngaho ibihingwa bimera kuri ako gace ko hejuru ku isi siko bita soil upper layer ni agace ko hejuru k'isi of earth crust k'igice cy'isi aho ibihingwa bimera bavuga yuko it is mixture of rock particles ndetse ni bavuga yuko ari urusobe rw'utubuye rw'uruvangitiranye rw'amabuye n'ibindi bintu n'urusobe rw'uruvangitiranye rw'amabuye n'ibindi bintu nabyo bishaka kuvuga yuko niyo soil aba muri soil barimo organic matters ibibora bifite ubuzima organic matter harimo ibihingwa harimo n'inyamaswa ibiriyo byose byaboze bihinduka itaka mineral amabuye y'agaciro cyangwa se ibindi cyangwa amabuye muri rusange iyo yaboze ahinduka itaka gaze burya no muri ntuza mu butaka harimo gaze niyo mpamvu mu ifumbire ushaka kubona hazamo umwotsi burya nabyo nibigizwe ubutaka liquid mu butaka barimo amazi air habarimo umwuka living organisms that support yavuze living organisms n'uturiya tunyamaswa dutoya tuba turimo urugero utuyoka dutoya tuba mu butaka twa bacteria dutuma wenda ibihingwa bishobora kubora imiswa ibintu nk'ibyo byose biba mu butaka nibyo bigizwe rero ubutaka so tugiye kureba types of soil ni eshatu hari clay nenye na hari clay silt sand and loam sibyo sinzi clay muri make katugaruka hano kuri clay ni ibumba silt ni buriya butaka bunyerera cyane bavuga yuko hari ahantu haba hari urugondo babanga ahantu uru rugondo ruranyerera cyane ariko ukabona ritari ibumba akenshi uba usanga ari urutaka rw'umutuku ahandi ni sand ni umucanga ubutaka bumeze nk'umucanga mba ntabwo bigoye kubimenya ushaka guhura n'ubutaka bakaba bati ubu ni ubuhe bwoko ukaba ni sand soil ubu ni ubuhe bwoko ukahita uvuga bwarimo ukavuga ati ni loam noneho loam soil yo ibiri kombinye ubu butaka byose biba birimo urumva ni hibereye iyo ngiyo rero so